Nkwayo kaze na none kuri Basse de Life TV. Nuwa mwanya mwiza mumenyereye, tubageze ibiganiro bitandukanye. Uri kumwe nanjye Dorothée Uwimpuhwe. Gira nti gira ubuzima. Kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeza kunezerwa kuko hari abantu benshi mukomeza kugenda mubana natwe, mutubaza ibibazo muduha comments, mukora share, mukora subscribe. Ni ukuri iyi nkunga ikomeye turayinezerewe. Reka tunakire abantu bashyashya mukomeza kubana natwe, abantu bo mu gihugu cya Zambia harimo benshi baje vuba rwose. Imana ikomeze kubaha umugisha, n'abandi mwese mu bihugu byose bitandukanye by'isi mudukurikiye, ari biri muri Afrika, abari mu Burayi, abari muri Amerika. Ni ukuri turanezerewe ku bwanyu. Tugiye kureba hamwe icyigisho gikomeye cyane ngira ngo buri muntu wese agira agaciro. Tugiye kurebera hamwe umuntu ukomeye ugoye kubana nawe. Niba ubana n'uyu muntu umeze gutya, uri mu nzira y'akaga. Ashobora kuba ari uwo mwashakanye, ashobora kuba ari umukunzi mugiye gushakana, ashobora kuba ari umuntu mukorana, ashobora kuba ari umuntu w'inshuti ya hafi, ari umuntu wo mu muryango. Buriya ikibazo cy'imibanire ni ikintu gikomeye cyane. Abantu benshi bahura n'ibibazo byinshi bitandukanye mu rukundo, by'umwihariko mu muryango, batazi ikibitera. Tugiye kureba hamwe umuntu ugoye kubana nawe. Nubwo wagira ute, biragoye kubana nawe. Ni umuntu ufite ikibazo cy'imyitwarire. Mu rurimi rw'Igifaransa tumwita pervers narcissique. Ni umuntu ukoye abantu benshi uyu munsi barimo barasenya ingo, batazi yuko impamvu ari uko babana n'umuntu witwa pervers narcissique. Afite ikibazo cy'imyitwarire. Nagira ngo rero wumurikiye uha agaciro kino cyigisho. Ushobora kuba uri kubana n'umugore umeze gutyo, cyangwa se ari umugabo wawe umeze gutyo, ashobora kuba ari umwana wawe umeze gutyo, ashobora kuba ari umuturanyi, ashobora kuba ari uwo mukorana, ashobora kuba mbese ari umuntu wa hafi mubana mu buzima bwawe bwa buri munsi. Niyo mpamvu ngira ngo utege amatwi wumve bino bintu, kugira ngo noneho nitwiga uburyo ki uzajya ubana n'uyu muntu utarinze gusenya bibashe kugufasha. Buriya hari ibintu byinshi tugeramo bitubaho ntitumenye ngo ni impamvu ki byabaye gutya. Ukabona umuntu arasenye kandi mu kuri nta kuntu atagize. Ukabona umugore yagiye kubaka abishaka, akabona urugo ruranze burundu atandukanye n'umashakanye. Ukabona umugabo akunda umugore uko ashoboye kose, ariko akibona batandukanye. Akenshi rero umuntu aba atabizi. Niyo mpamvu rero yanjye wowe ucyubatse utaragenda, nagira ngo ibi byigisho byumve, kugira ngo niba ubana n'uyu muntu ngiye kuvugaho uzamenye ukuntu ubasha kumukontrola. Abenshi barasenye kuko baba batabizi, batazi uburyo ki bakontrola abo bantu. Ariko uyu munsi ni amahirwe kuko ibi byigisho birahari, kugira ngo umenye neza yuko ubasha gufasha uwo muntu. Kwirinda rero biruta kwivuza, kandi nawe kwica gitera wica ikibimutera. Tugiye kwifashisha igitangazamakuru cyitwa Passport Santé, ndetse passportsante.net, ndetse nina twifashishe na Alexandre Colmont. Ni umukoach w'Umufaransa ukunda gufasha abantu mu bijyanye n'abashakanye barimo kurambagiza, ndetse rimwe na rimwe n'ibijyanye n'amabanga y'urugo. Uyu muntu rero ni umuntu w'umuhanga. Ibi byose ngiye kuvuga hano ni ibyo nabashe gukura muri ubwo bushakashatsi, kandi koko nubireba urasanga ari byo. Tugiye kwibaza se uwo muntu bita pervers narcissique niki, umuntu ufite ikibazo cy'imyitwarire ese bigaragazwa niki? Ni wa muntu ufite ikibazo kandi akumva agaciro ke ari bukabone kuko yagatesheje abandi. Ni umuntu uhora mbese afite amakimbirane muri we akayashoza ku bandi. Ni wa muntu wikunda akumva neza yuko abantu bose bagomba kuba kumukunda, ariko nta muntu n'umwe yakunda. Ni wa muntu ugoye kubera yuko afite impu ebyiri. Uyu munsi aba ari mwiza cyane, ejo akaba ari mubi cyane. Ni umuntu ugoye rero. Niyo mpamvu rero abantu benshi mu bushakashatsi bagiye babikoraho ubushakashatsi, bigaragara neza yuko uyu muntu pervers narcissique agira ingaruka mbi ku mugabo kurenza uko zigira ku mugore. Iyo mubana uri umugabo bikugiraho ingaruka mbi cyane kurenza yuko waba uri umugore. Bivuze rero ko mu bushakashatsi abagabo bagerwa n'ingaruka z'aba bantu bitwa pervers narcissique baba ari benshi cyane kurenza abagore.
Niyo mpamvu ngira ngo nshuti yanjye wo nkurikiye ube maso. Uwo muntu rero ni umuntu ugoye kuko ni umuntu mubana mu buzima bwawe bwa buri munsi. Ni umugore wawe cyangwa se n'umugabo wawe. Ni umwana wawe cyangwa se umuntu wo mu muryango. Ni inshuti yawe ya hafi. Ni umuntu mukorana se. Mbese umuntu muhurira mu bintu bya buri munsi ashobora kuba ari uwo nguwo. Ariko noneho bikaba ikibazo gikomeye iyo ari umukunzi wawe mugiye gushakana cyangwa ari n'uwo mwashakanye. Aho ngaho biba bigoye cyane. Uwo muntu rero ni umuntu ufite igikundiro mu buzima busanzwe. Ni umusore mwiza ufite igikundiro, ni umukobwa mwiza ufite igikundiro kandi afite n'igikururo. Akurura abagabo cyangwa se akurura abagore. Buri mugore wese aramwifuza, buri mugabo wese aramwifuza. Igikurikiyeho na none ni wa muntu ashobora kuba atanavuga amagambo menshi. Umugabo cyangwa se umugore utavuga amagambo menshi. Nuwo muntu niho abantu benshi ba pervers narcissique babarizwa. Nuwo muntu tuje ubwabyo ukuntu ameze atujemo urabikunda. Mbese bikagukurura kugira ngo mubicuti. Ni wa muntu ushobora kuba afite igikundiro umukuvuga uko avuga uko areba uko yambara. Mbese wa muntu ubasha kumva rwose kuba uri kumwe nawe ari ibintu by'agaciro. Ni wa muntu uhindagurika mu bitekerezo. Icyo yavuze uyu munsi ejo ntabwo agisubiramo. Na nubwo afata ibyemezo bihamye kuko arahindagurika. Ni wa muntu w'umubeshyi kabuhariwe aguha amapromesi aguha amasezerano ntajye ayasohoza. Iyo ari umugabo wawe aguhicaza ku kwezi kandi atari buzakujyaneyo. Iyo ari umukunzi wawe aguha ibintu byinshi, aguha ibintu byinshi bitandukanye mu magambo kandi nta na kimwe asoza. Ni wa muntu ugira ishyari rirenze ndetse akagira n'inzika. Akantu kose umukoreye arakabika akazakakwishyura. Ni wa muntu atemera na rimwe ikosa rye. Ni umuntu rero urumva ni umuntu ugoye mu buzima busanzwe. Nuko afite ibintu byinshi byagukurura kugira ngo mukundane cyangwa mubane. Ariko ni wa muntu iyo mwabanye ubona ari kuzimu urimo. Uwo muntu kandi ntabwo yita ku marangamutima y'abandi. Yaba ari abo bakundana cyangwa nabo babana, ntabwo ajya yita ku marangamutima y'abandi, ahubwo we yita ku marangamutima ye yuko abantu bayaha agaciro. Ni wa muntu agira imu ebyiri nkuko natangiye mbivuga. Ni wa muntu ubasha kuba ari mwiza muri sosiyete ariko yagera mu rugo ari umugabo agahinduka idubu. Ni wa muntu ushobora kuba ari mwiza muri sosiyete ari umugore yagera mu rugo rwe agahinduka nk'inkware cyangwa inkota. Ni abantu rero bagoye kubana nabo. Ni wa muntu adashobora kumenya ko mbese muri we ntago mu conscience yiwe imuciraho iteka ko ari kubabaza abantu, ahubwo ananenezezwa no kubabaza abandi bari kumwe. Ubwo bivuze ngo niba ari umugabo wawe iyo kubabaza biramunezeza, iyo ari umugore wawe iyo akoze ikintu akabona cyakubabaje aranezerwa. Urumva rero uyu muntu aragoye. Uwo muntu uwo bari kumwe agira ibibazo byinshi cyane bitandukanye, ahora yishinja ko ari we kibazo. Nubwo nta kibazo abafite ariko bitewe n'ibyo bintu umuntu akora abona yuko ari we kibazo. Igikurikiraho kandi nanone uwo muntu yumva nta gaciro afite mu buzima, yitakariza icyizere. Ni wa muntu uhora atanga kritike akazihabwa. Uriya pervers narcissique atanga kritike buri gihe. Ni wa muntu mubana hamwe nagira ikintu abona ko wakoze kizima cyangwa se kiza. Uyu muntu rero ni umuntu ugoye kubana nawe. Wowe muri kumwe uhora rwose agupfobya ukumva ko nta kintu umaze ku isi. Ni wa muntu utuma wowe witakariza icyizere ukabona ko nta kintu ushoboye kwa wakora. Ni wa muntu adashobora gukora wowe ibyo ukunda ahubwo gutegeka gukora ibyo akunda. Mu rukundo ubundi biba byiza yuko buri muntu wese aba afite ibintu akunda noneho bari kumwe akamufasha kugira ngo akomeze anezerwe kandi banezeranwe. Ariko uri kumwe n'umuntu witwa pervers narcissique ukora we ibyo ashaka, ukora ibyo akunda, nago atuma uhumeka na atuma wowe wakora ibyo unezerwa. Niyo mpamvu mvuga ngo kubana n'uyu muntu yaba ari mu rukundo cyangwa se mu rugo mubana ni nko kuba muri gehinomu.
wabaza uti se ibyo bintu uwo muntu umeze gutyo biterwa n'iki. Ubushakashatsi nabwo bujya bubona neza ikintu kibitera kwa ukuntu umuntu yari yaba yavutse, ariko abahanga benshi bahuriza ku kintu kimwe. Umuntu uri pervers narcissique, wa muntu ufite ikibazo cy'imyitwarire, umuntu w'amahane, umuntu uhora afite ijinyori, umuntu udakunda abantu, wikunda we ku giti cye, abiterwa n'ubuzima bwe bwo mu bana. Ubwo bishatse kuvuga rero yuko ababyeyi abana banyu mubyara uyu munsi, umwana utahawe urukundo ari muto cyane abasha kuzaba uyu muntu witwa pervers narcissique. Ni wa mwana ubasha kwima uburenganzira bwe ugahora umuhondagura, yaba agiye gusura n'abandi bana agiye kwavugishwa muhondagura cyane. Ni wa mwana utagira ikintu yagusaba ngo ukimuhe. Ni wa mwana ubuze uburenganzira ukamutoteza. Wa mwana ukubona akagira ubwoba. Wa mwana ubasha no guhimisha kwima ibiryo ukabikora kenshi. Wa mwana ubuza gukina n'abandi. Wa mwana ubuza kwambara imyenda ashaka cyangwa se n'inkweto ashaka ukabikora kenshi. Wa mwana uhora utukagura bya bitutsi bibi bikamukomeretsa umutima ari umwana mutoya, akabikurana kugeza igihe azavira mu rugo rwawe. Kubera ko nta muntu n'umwe ashobora kwizera, biramukomeretsa mu mutima akazashiduka yabaye uwo muntu twavuga ngo ufite ikibazo cy'imyitwarire kiwitwa pervers narcissique. Ni wa mwana udashobora kwemera yuko mujyana n'ahantu abishaka. Umwana uhora afite ubwoba kuko wowe umuhoza ku nkeke. Niyo mpamvu rero babyeyi, wowe ufite umwana mutoya kumuhoza ku nkeke, menya ko urimo kukurera umuntu uzagira ibibazo byo mu myitwarire kandi azabitwara no mu rugo rwiwe. Uzasanga ari wa mwana yari umukobwa, ni wa mukobwa udakorwaho, ni wa mukobwa utagirwa inama, ni wa mukobwa ukora ibyo ashatse umenagura ibintu, n'imbaraka yaramenagura ibintu, ni wa mugabo iyo arakaye araguhondagura, arakaye akamenagura ibintu, natinye nuko ibintu bihenze, arakubita amabuye mu birahuri by'inzu, aramena amateleviziyo, aramena amatelefone, aramena amalaptopu. Mbese uwo mwana nuko kuntu aba yarakuze. Niyo mpamvu uyu munsi dushatse abagabo cyangwa abagore bameze uko kuntu, twibaza impamvu yabyo bikatuyobera. Nyamara ni ikibazo ni mu bucunga kenshi uwo muntu muri kumugutoteza ugubaza ku nkeke, yaba n'umugore wawe cyangwa umugabo wawe cyangwa umukunzi wawe cyangwa uwo mukorana cyangwa uwo mu muryango wawe. Nubicunga neza ukareba mbese ahahise hiwe background yiwe, uzasanga ari umwana utagize ubwana bwiza. Niyo mpamvu buriya nongeye mbisubiremo, urukundo ni umuti w'ibibazo byose. Abana bakuriye mu rukundo n'ubundi bakomeza ari abantu bagwa neza, ari abagabo bagwa neza, ari abagore bagwa neza. Ariko abana batabonye urukundo ari batoya, iyo ahuye n'umuntu nawe udafite urukundo ngo abashe kumwihanganira, abasha gutuma noneho bigenda gute aba wa muntu. Ariko noneho hari igihe biba byararenze ihaniro, iyo umwana yagize ingorane ntabone ise mwiza na nyina akaba mubi, wowe warapfa burundu. Ni ngombwa rero yuko nubona n'umugabo wawe ari mubi, wowe mugore ba mwiza. Niba ugize ingorane ukabona umugore mubi, wowe mugabite ku bana bahubwo rukundo kugira ngo barinde kiriya kintu cyo kuzaba abo bantu twise pervers narcissique. Tugiye kureba noneho ikindi kintu abantu bikoraho cyane, ni abantu uyu munsi baba bakeneye kwitabwaho affection. Umugabo ukeneye affection ntayihabwe n'umudamu wiwe. Umugabo utigirira icyizere nawe abasha kuhita yigaragaza nka pervers narcissique bitewe nuko asanzwe nta cyizere ifitiye. Ashobora kuba afite umugore umuha affection ashaka, ariko kuko atigirira icyizere ahora yisuzugura yipfobya, bigatuma noneho agira violence akaba pervers narcissique, akabigaragaza ko ari pervers narcissique. Niyo mpamvu rero shuti yanjye, kwirinda biruta kwivuza. Umuntu mugiye gushakana nkamwe mutarashaka, banza urebe neza mu buzima busanzwe ese afite imyitwarire imeze gute. Umukobwa udafite urukundo, umusore udafite urukundo, kubana nawe biragoye. Hari igihe abantu babana kubera amashuri, bakabana kubera amafaranga, bitewe n'imitungo, nta rukundo rubirimo. Uyu manye n'umuntu rero adafite urukundo atagukunda, ahubwo akunze ibyo ufite. Niyo mpamvu niyo mugeze mu rugo akaba pervers narcissique uhita wumva rwose sikurangiranye. Niyo mpamvu rero shuti yanjye, kwirinda biruta kwivuza. Aho kwica gitera wica ikibimutera. Aho kugira ngo uzajye gusenya bitewe n'uko uyu muntu yakunaniye kumujera, ni ngombwa yuko ahubwo wiga kutashakana n'umuntu umeze gutya.
noneho se wavuga uti ingaruka ni izihe kuri uwo muntu, umuntu uri pervers narcissique, wa muntu ufite ikibazo cy'imyitwarire agira ingaruka, ashobora kwishora mu biyobyabwenge akiri muto akanabikurana akabijyana no mu rugo rwe, ashobora kuba umusinzi kabuhariwe. Uwo muntu nanone ashobora guhorana intimba idakira iyo twita depression, agahora afite ibibazo bya depression umutwe udakira no ibibazo bya muzaho n'ibindi byo muzima busanzwe, noneho akabitura abo bari kumwe mu rugo nabo bikabagwaho batazi ibyo ari byo. Igikurikiyeho nanone ni ba bantu muzabona bagira n'imbaraga bakiyahura, bakiyahura bo ubwabo cyangwa se bakica abo bari kumwe nabo bakiyahura bakiyica. Ni wa muntu uzananirwa akazi cyangwa se no kwiga bikamunanira, ni wa muntu koko ufite imbuto muri we yarakujije ikintu cy'urwango ndetse bikamutera no kuba yakwica wowe. Bivuze rero nshuti yanjye wo nkurikiye, yubara n'umugabo uri pervers narcissique cyangwa se n'umudamu ari pervers narcissique, uwo mugore urebye nabi arakwica, uwo mugabo iyo utindanye nawe gatoya arakwica. Niyo mpamvu rero ubu muri nose ritugiyemo tugiye kureba bano bantu, none urebe niba ibintu bibaranga mu rugo iyo bari mu rugo, mbese mu gihe bashatse, iyo bari mu rugo barashakanye, niba iki bakora kugira ngo niubara nabyo umenye yuko nta muntu muri kumwe, none nibiba na ngombwa ufate icyemezo cy'uko ubasha kubana nawe. Gusa nitugera mu zindi video noneho mu bushakashatsi nakoze ubasha no kumukontrola noneho ukamukontrola noneho ku buryo ki umufasha biriya bintu abakora bibasha gushira. Reka noneho nihanganisha abantu babanye n'abantu bameze gutyo bakabara natandukanye batari bazi yuko abo bantu bameze gutyo. Abo bantu ba pervers narcissique baragoye cyane, ni ba bantu uzabona iyo afite umugore w'umwana mwiza abasha no kumuca inyuma kugira ngo amwumvishe, ni ba bantu bagoye kubana nabo kandi bakora ibintu bikora ku marangamutima yawe kugeza naho nawe ubwawe ubishoboye ubasha no kwiyahura. Ubwabo bakwiyahura ariko nawe iyo birenze ukabana nabigiye kinini babasha kuguha imbaraga kugira ngo wiyahure wowe ubwawe, kuko bakora ikintu gituma ubabara uhora ubabaye utishima n'umunsi umwe. Gweshuti yanjye, kwirinda biruta kwivuza. Iki ni ikigisho cyiza ngira ngo buri muntu wese ahe agaciro. Ese ibi bintu byawe ubwa mbere ubyumva mu matwi yawe? Niba hari ikintu ubyumvishe unyakira muri comments, niba hari ikindi kibazo wambaza kuri uyu muntu, kuko tugiye kumwigaho cyane kugira ngo tubashe gukumira ibibazo bishobora kuza hanyuma, wowe ubashe kubimenya hari ukuntu ushobora kwitwara uri umusore cyangwa umukobwa uyu muntu, kuko ntabwo wabishobora wamwihorera. Ariko noneho tuzafasha abantu babana n'abantu bameze gutyo, abantu bitwa ba pervers narcissique ni abantu bagoye cyane. Niyo ubirebye kimwe ugira ngo bafite abadayimoni babakoresha, ukagira ngo afite imizimu ibuzuye, kuko ni wa muntu utakora ikintu kibi cyacyo cyose ngo anyurwe. Ubwo rero iyo atanyurwa agahora kurakaza, abasha kukurakaza ukamwica cyangwa se nawe mo kimwe akakuniga akakwica. Murebe hirya no hino ingo nyinshi zirimo gutandukana, abenshi bashobora kuba barimo batandukana kubwo iki kintu kandi batabizi. Nshuti yanjye rero, wowe mukundwa unkurikiye, nagira ngo tubane noneho muri bino byigisho bigiye kugeraho, kugira ngo noneho wowe musore wowe mukobwa utarashaka umenye kukatira umuntu umeze gutyo, wowe mugore cyangwa umugabo muri kumwe mu rugo umenye ukuntu umukontrola kugira ngo mbashe kugira ubuzima bwiza kandi burimo umunezero. Niba mushya kuri iyi channel, kora comments, ukomeze ukore subscribe, ukomeze ukore share kugira ngo ibi byigisho bigere ku bantu benshi. Biba byiciro kubana namwe, nakunange dohote uwimuwe, naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.